Imyaka irahise indi iratashye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intambara iracyari yose iravuza ubuhuha. Benshi bamaze kugwa muri iyi ntambara kuva kera cyane, bamwe muri bo ndetse baranibagiranye. Abandi kuri uyu munsi wa none baracyakukuza bashaka yuko nibuze baharanira kwishyira bakizana ndetse bakagira uburenganzira mu gihugu cyabo. Hari benshi bagiye barwana iyi ntambara cyangwa se bagiye bagerageza nibuze kureba yuko bashora intambara bakareba yuko babona umutekano mu gihugu cyabo. Harimo nka General Rurankunda muri SNDP wagerageje guhaguruka agatamba ubuzima bwe akagerageza kurwana uko ashoboye kose kugira ngo arebe yuko bene wabo babona umutekano ndetse bakabohorwa. Gusa ntabwo isi yabibonye neza, byarangiye aruhiye ubusa ndetse isi yose iramuhagurukira iramwataka kugeza ubwo nawe ibye birangiye atorongeye ndetse agafungwa na bagenzi be bose bakaburirwa irengero. Suwa gusa hari mugenzi we wundi nawe waje guhaguruka nyuma ye, Jean Bosco Ntaganda. Nawe ibyo ngibyo nawe ntago byamugendekeye neza, yararwanye ashyira ubuzima bwe mu kangaratete kandi nawe samabuye yarakeneye. Ntago ari zahabu, ntago ari korta, ntago ari byose biba hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarakurikiranye cyane, ariko nawe ibyo ngibyo ntago byamuguye neza. Byarangiye isi amahanga na rubanda bimuhagurukiye bamukatira imyaka yo kuguma mu gihome. Tekereza kuba wabyutse mu gitondo wumva urusaku rw'amasasu aho kumva amajwi meza y'inyoni, amasoko afunze, amashuri atakigisha, abaturanyi batatanye buri wese afite agahinda ku giti cye. Ibi nibyo bibaho ku bihumbi by'abaturage bo mu mujyi wa Uvira mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko tuko tubisoma mu mitwe y'ibinyamakuru ku isi bitandukanye, ibi ni ubuzima bw'abantu nyabo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo isi itakwereka ku kibazo cyo mu mujyi wa Uvira. Ibintu by'ibihombo usa naho umaze kubimenyera. Kuri wowe ngo abakozi bose ni kimwe, bose bakubarisha nabi. Ayaya, gute se kandi umuntu yakuvana ku isoko ngo kubera yuko utabasha kubara neza ibintu waranguye ngo bihuze n'ibyacurujwe hamwe n'amafaranga yavuyemo, unamenye ibisigaye muri stoke n'inyungu iri mu byamaze gucuruzwa. Uremeye uhebera urwaje kandi business yari yarakuvunye ukitangira kweri. Reka nkurangire Infinity Tech Solution. Injira muri iki kigo cy'ikoranabuhanga baguhe system igufasha mu bucuruzi bwawe. Wowe ufite restaurant, akabari, coffee shop, bistro, supermarket, warehouse cyangwa ubundi bucuruzi runaka, Infinity Tech Solution yavugusa umuti w'igihombo giturutse ku mibare. System ya Infinity Tech Solution iragufasha kubara inventory yawe yose, igufashe mu kwicururizamo nka POS, igufashe gutanga inyemezabwishyu. Mbega systeme uziko inakubarira ibyo usigaranye muri stock n'ibyacurujwe byose, ikagenda ikwereka imibare kandi ukayigendana muri telefone yawe. Hari na systeme baguhangitse mbere, ariko ubu ngubu ntabwo zishobora gukemura ikibazo ufite cyo kubara cyangwa kumenya stock yawe ukuntu ihagaze. Namwe mwashyizwe igorora wijijinganya, ibiciro byo ntibigukange, twegere gusa tuvugane. Kujyanye no kwishyura biroroshye, ntabwo tugorana. Ikiza nuko utangira kwishyura systeme yamaze kugera muri mudasobwa yawe cyangwa muri telefone yawe uri muyikoresha. Duhamagare kuri 07 85 03 07 72. L'ennemi multiplie des stratégies. Comment infiltrer la ville d'Uvira et comment faire parvenir à démoraliser la population avec des fake news, avec des désinformations pour dire comme quoi la ville d'Uvira est assiégée, c'est tout ça. The choir of this Multiplie des stratégies. Comment ati umwanzi agira amayeri menshi, ati yo kugira ngo afate umujyi wa Uvira, ati agerageza kugira ngo abeshya abaturage abaca intege, ariko nta kindi baba bagamije no kugira ngo bafate umujyi wa Uvira. Nta kindi nicyo tubona.
Ibi ngibi ni bimwe mu basirikari ba Repubulika na Demokarasi ya Kongo bagiye bagaragaza ku gahinda nabo kabo bagaragaza bavuga yuko umutwe wa M23 kugeza uyu munsi wa none nawo uri gukukuza uri gushyiramo imbaraga zose zishoboka kugira ngo urebe yuko warengera bene wabo bamaze imyaka irenga 30 mu buhungiro hirya no hino ku isi, baba ari mu Rwanda, mu Burundi, za Angola ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, barebe yuko bagira amahoro mu gihugu cyabo, dore yuko ariho bavukiye. Umutwe wa M23 urarira cyane uvuga yuko bene wabo nta burenganzira bafite, bamwe baricwa, bararibwa ndetse bakorera icwa rubozo ryose rigiye ritandukanye ku isi, kandi byagiye bigaragarira isi yuko ibyo bavuga nabyo ubu ngubu byaba byahabwa agaciro, dore yuko bigenda binagaragara mu nama ndetse no mu mishyikirano myinshi hirya no hino ku isi igenda igaragara. Tukiri muri Uvira, ni umujyi uherereye ku kiyaga cya Tanganyika mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo hafi y'umupaka w'u Burundi. Ni ahantu h'ingenzi mu bucuruzi, mu ngendo, mu mibereho ya buri munsi y'abaturage benshi. Ariko uyu mujyi wahoze uzwiho ubuzima n'ubuhahirane wahindutse ikibuga cy'intambara bitewe n'imirwano hagati ya leta ya Kongo ndetse n'imitwe yitwaje intwaro, by'umwihariko umutwe wa M23. Umva nk'iby'uyu munyamakuru ari kubaza umwe mu ngabo za Kongo ku bigendanye n'imwe mu mitwe yitwaje intwaro iri kugenda ihungabanya umutekano muri uriya mujyi wa Uvira, ndetse byagiye binagaragara yuko uyu mutwe witwaje intwaro ushyigikiwe na leta ya Kongo ku mugaragaro, nyamara ibingibi Kongo ntabwo ibikozwa. Umva nk'ibyo uyu munyamakuru amubaza ndetse n'ibyo amusubiza. Ce sont des supplétifs du Rwanda. Ils font des violences, mais également ce sont des agresseurs. Ils agressent notre pays. Et ils violent, ils massacrent, ils volent nos minerais. Do you think that the Wazalendo have made any mistakes? Non, pas du tout. Si le pays est agressé, tout le monde est contraint ou censé de se battre. Il n'y a pas quelque chose de mauvais. The United Nations fact-finding mission concluded in September that all parties to the conflict Yego, uyu musirikare w'umunyekongo aragira ati umutwe wa M23 ni umutwe watojwe na leta y'u Rwanda, ubashyiramo propaganda nyinshi zitandukanye kugira ngo baze bateze umutekano muke. Ati ngewe nta kintu na kimwe mbona, ati icyo mbona nuko ari umutwe uri aggressive, umutwe uviyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ati ni umutwe mubi cyane. Gusa uyu munyamakuru yakomeje kumubaza byinshi bigiye bitandukanye, aramubaza ati se uratekereza kuki kuri ku mutwe wa Wazalendo nawo bashinja ibyaha nk'ibi ngibi? Aravuga ati no, nta kibazo, umutwe wa Wazalendo ntacyo utwaye. Arayibaza ati se wemera yuko ukora ibikorwa bitameze neza? Ati no. Ahakana byinshi cyane rero bigiye bitandukanye. Urimo urumva rero uruhare rumwe na rumwe rw'imitwe yindi yitwaje intwaro irara mu burasirazuba buharanira demokarasi ya Kongo ugenda bugira ahangaha mu mujyi wa Uvira ndetse no mu duce twinshi, yaba Kivu y'Epfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Mu mpera z'Ukuboza muri 2025 imirwano ikaze yarushijeho kwiyongera hafi no muri Uvira. Umutwe wa M23 watangiye kwinjira mu duce dutandukanye, bituma abaturage benshi bahunga mu bwoba bwinshi cyane. Abaturage bagiye bagaragaza yuko bahuye n'amasasu ndetse n'ibisasu byinshi cyane biremereye. Abantu bahunga bambuka ikiyaga mu bwato, imihanda n'amasoko bigasigara byambaye ubusa. Raporo zizewe zerekana ko abaturage barenga ibihumbi, abaturage barenga 400 bishwe, abandi barenga 200 barahunga mu gihe gito cyane. Ibi byose byabaye nubwo hari harasinywe amasezerano y'amahoro hanze y'igihugu. Iyi ntambara irushijeho gukara. Iyo iyi ntambara irushijeho gukara, abaturage nibo nibuze babigiramo ibyago byinshi cyane. Hirya no hino iyo intambara ikomejeje umurego kubaho cyangwa se gukomeza, akenshi cyane abantu benshi babigiramo
ibyago ni abaturage b'abanyekongo ndetse n'abanyamurenge nibo bari guhura n'ingaruka zikomeye cyane hariya muri turiya duce tumwe na tumwe muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Gusa nubwo umutwe wa M23 wafashe initiative yo kwirwanaho ndetse no gushyira imbaraga cyane mu kureba yuko yabohora bene wabo b'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda babujijwe uburenganzira ku butaka bwabo, bakaba bagiye kumara imyaka irenga 30 yose bari ishyanga bari mu buhunzi. Imibare iravugira ariko inkuru z'abantu zo zituma twumva neza ukuri. Umubyeyi wabuze aho ajyana abana be, abana batikijya ku ishuri, abagore n'abakobwa bahura n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu nkambi z'abahunze, amasoko yarafunze, imirimo irahagarara, icyizere kiragabanuka. Ariko ngenda bityo hari abantu bakomeje guhangana n'ubuzima bakanga gucika intege. Nyamara imiryango mpuzamahanga, ibihugu bigiye bikomakomeye ku isi n'uburyo ngibyo byose biba bigaragara ariko bo babirenza ingoyi, baba basa nkaho ngo basinzirije. Ibyo byose M23 igaragaza iyo miryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu bigiye bikomakomeye bifite inyungu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntago baba bireba. Uyu munyamakuru wakoze iki kiganiro n'ubundi kuri Uvira ndetse na byinshi biri kugenda bibera hariya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yageze kuri Colonel Nanga agira nawe ibyo amubaza, ariko ndagira ngo wumve bimwe mu byo yamubajije, wumve n'iby'ikibazo cya M23 yari ifite icyo yakivuzeho. Yaratangiye aragira ati, Rwanda denies. Is Rwanda backing you? Rwanda? No. No? No. Which Rwanda denies. Is Rwanda backing you? Rwanda? No. No? No. You get no support from Rwanda? No, we don't have support from Rwanda. And you never have? We are Congolese. Okay. And we are fighting for our reason. Because the UN says that you're backed by Rwanda. I don't know what kind of backing they talk about. Did I give you arms? No. What about stopping the atrocities that have been committed by M23? Please. These are allegations. These are propaganda. Did you see them? No. No proof. These are propaganda from Kinshasa when they know that on the military ground they have failed. And in fact, they have failed on everything. Mr. Nanga? So they are paying all sorry, those I can't cabinets. continue. On that, Please. on the atrocities, the United Nations, Yes. I'm sorry, the United Nations says that M23 may also have committed crimes against humanity. Do you deny there have been atrocities committed by M23? I deny, I reject, and I say that they are liars. ati ese u Rwanda rwaba rubari inyuma, rwaba rubafasha? Undi ati no, ati nta nkunga n'imwe dukura mu Rwanda. Ati twebwe turarwana bitewe n'impamvu. Ati ntago nzi ubwoko bw'ibyo ngibyo bavuga, ntago numva ubwoko bw'iyo nkunga baduha. Ati no, ati zo zose ni propaganda. Ati twebwe turwana kubera impamvu, turwana kubw'impamvu, turwanira kwishyira kwizana, turwanira umutekano umuke bene wacu bari kugenda bapfa bicwa ndetse abandi bakaribwa. Ibyo byose nibyo tugenda turwanira. Ibi ngibi rero cyari ikiganiro kirekire cyane uyu mugabo yagiranye n'uyu munyamakuru arimo amubaza byinshi bigiye bitandukanye. Nshuti rero bakunzi ba Nkuruma mu TV, iyi ni short documentaire tuba nibuze twakoze kugira ngo tukugaragarize ishusho imwe nimwe iri hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubundi akenshi tuzwi muri update news mugezwaho na mugenzi wanjye Claude, gusa rimwe na rimwe tuzatunyuzamo dukore na documentaire wenda twibande ku duce tumwe na tumwe turi hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nibuze tujye twumva update ariko tunamenye bimwe mu mateka, bimwe mu makuru, bimwe mu bivugirwa hariya muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Reka mbashimire mwebwe mwese twabanye muri iki kiganiro, mwari kumwe nanjye Albert.